bawe, hari icakura zihishe mu rushako rwawe, hari icakura zihishe mu bana bawe, hari icakura zihishe mu byo ukora, hari icakura zihishe muri business yawe. Ndavuga hari icakura zihishe mu bintu ukora mu kazi kawe, hari icakura zibana nawe muri mu kazi kawe ukora ka buri munsi, muri ofisi urimo hari icakura zicayemo. Ariko Bibiliya yambwiye ngo yica imigambi y'icakura. Kubera ko imigambi y'icakura ntago ari mizima ku buzima bwawe, ntago ari umugambi mwiza ku buzima bwawe. Imana ifite icyo yavuze ku buzima bwawe, Imana ifite icyo yakugambiriyeho, Imana ifite isezerano yagusezeranyije. Niyo mpamvu Imana iri maso ku buzima bwawe kugira ngo ibashe kwica imigambi y'icakura iri ku buzima bwawe. Yesu nahimbazwe. Icakura zarahagurutse, icakura zarakurwanyije, ushika muri business ukazisangamo, ushika mu iduka ryawe ukazisangamo, mu rushako rwawe zarakwinjiriye, mu kazi kawe kaburi munsi zarakwinjiriye, mu kazi ukora muri mu biro byawe zarakwinjiriye, mu buzima bwa buri munsi zarakwinjiriye. Ndabashuhuje bavandimwe nshuti z'umusaraba, bakozi b'Imana batuye ahantu hatandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse n'imigabane itandukanye. Nongeye kubifuriza ibihe byiza kandi n'umwaka mushya muhire uzababere umwaka w'umugisha ku buzima bwa buri muntu wese, kandi muzagubwe neza, muzahahe muronke. Muri kumwe na Pastor Fred Sabiti, nk'ibisanzwe ni ikiganiro dutanga rero cy'ijambo ry'Imana gica kuri Dia Wacu Media. Nzi neza ko dufite inshuti zitandukanye kandi nyinshi zidukurikirana, hanyuma twifuje kugira ngo dusangire amagambo y'Imana, twumva neza icy'Imana ivugana natwe, twumva neza icy'Imana dushakaho, twumva neza n'icy'Imana yiteguye kudukora mu mwaka tugiye kwinjiramo. Rero mbere yuko twinjira muri iryo jambo cyangwa se muri umwanya wo gusenga wo kubwo kumva ijambo ry'Imana, munyemere tubanze dufata umwanya dusenga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mana, turagushimye kandi tuguhaye icyubahiro, izina ryawe reka rihimbazwe kandi rishyirwe hejuru nyaguhora ku ngoma. We uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, turagushimira kubwo imirimo yawe itangaje, turagushimira kuko ukora imirimo ikomeye kandi ihambaye. Rero mu izina rya Yesu Kristo turakwakiriye kubana natwe, turakwakiriye kubana n'ubwoko bwawe. Mana, reka abakozi bawe bahabwe umugisha, buri muntu wese uzakurikirana iki kiganiro, reka mwami Imana yacu nazasigara ukware kandi imbabazi zawe zizakore ku buzima bwe. Uwiteka Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mana yo kwiringira kandi yo gushyirwa hejuru, nguhaye icyubahiro, ndagushimye kuko uri mwiza, ndagushimye kuko uhambaye. Ineza yawe n'urukundo rwawe reka bikomeze kubana natwe, twemerere utugirire neza. Ineza yawe n'urukundo rwawe bimanukire kuba ku buzima bwacu, kandi umanukire kudutwikira, udutwikirize ubuntu bwawe. Twinjire mu mwaka w'umugisha, twinjire mu buzima bw'umugisha, twinjire amahirwe y'umugisha, twinjire mu bikorwa by'umugisha. Idata buja wera ibyo ibiganza byacu icyo birambo reka gihabwe umugisha mwami. Urakoze rero, twemere kubana nawe kandi tugire neza mu izina rya Yesu, amen. Bakozi b'Imana, nkuko nabibabwiye, munyemerere dufata umwanya kugira ngo tuganire ku magambo y'Imana dusanga mu gitabo cya Yubu ibice bitanu guhera ku murongo wa 12 n'uwa 13 yewe n'uwa 14. Twumve icy'Imana ivugana natwe. Yesu nahimbazwe cyane. Gusa ijambo ndashaka kubwira ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana uhabanye n'imigambi y'incakura, cyangwa se umugambi w'Imana uhabanye n'imigambi y'abantu. Abantu bagira imigambi ku buzima bwawe, abantu bagira imigambi mu mitekerereze yawe, abantu bagira umugambi ku iterambere ryawe, abantu bagira umugambi mu byo ukora, abantu bagira umugambi mu magambo yawe, abantu bagira ibyo bajya bagambira ku buzima bwawe, ariko imigambi yabo itandukanye n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Yesu nahimbazwe cyane. Rero ahangaha umugambi w'Imana igufiteho ni umugambi munini kandi ni mukuru.
Umugambi w'Imana igufiteho ni umugambi uremereye kandi ufite icyerekezo. Imana hari aho igukura, hari n'aho igutwara. Imana hari ibyo igushakishirizamo, Imana hari icyo ikwifurizaho kugira ngo urebe icyo wageraho kandi ugire icyo wakora gishobora guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana ihimbazwe cyane. Rero niyo mpamvu nkuza n'ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe uhabanye n'umugambi w'abantu. Abantu bajya bakwifuriza ibintu, rimwe uyu munsi umuntu akakwifuriza iterambere ejo akarivaho. Abantu bajya baguharara bakaguhararukwa. Abantu bajya bagukenera ejo ntibagukenere. Abantu bajya bakwifuza ejo ntibakwifuze. Kubera ku mugambi w'abantu hari igihe gishika ukarangira, ariko umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntago ujya urangira, ntago ujya uvayo, ntago ujya uhinduka. Imana ihimbazwe, ntago ujya uhinduka. Rero umugambi w'Imana igufiteho ni munini. Ibyo ukora, ibyo uvuga, ibyo ureba n'ibyo wumva wizera, shikama uhagarare ukomere. Ndakubwiza ukuri ngo umugambi Imana igufitiye ni mugari. Reka nkuzanire ijambo nkubwire ijambo ngo umugambi Imana igufitiye mu mwaka wa 2023 utandukanye n'umugambi yari gufitiye mu mwaka warangiye. Iki ni igihe cyo kugira ngo utegure ubuzima bwawe, utegure imibereho yawe, utegure iyerekwa ryawe, utegure kwizera kwawe, ukuzamure, wemere guhagara mu mugambi w'Imana. Uvuge ngo Mana, ndashaka kubaho mu mugambi w'Imana, ndashaka kugendera mu mugambi w'Imana, ndashaka kuvugira mu mugambi w'Imana. Reka nkubwire, imigambi y'abantu igishira, ariko umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntabwo ujya urangira. Icyo abantu bavuga ku buzima bwawe, Imana ijya ibasha kugihinyuza. Ariko reka nkubwire, icyo Imana yavuze ku buzima bwawe ntabwo kizigera gitinda, ntabwo kizananirwa gusohora. Kubera iki? Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, si n'umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora izabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusoza izabisohoza. Mwene data nshuti y'umusaraba, wowe unkurikirana urimo kunyumva, ndenda kubwira ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntabwo ujya usaza. Abantu barasaza, imyaka igenda, abantu bagapfa, abantu bakava mu buzima, abantu bagatakaza iyerekwa, abantu bakava mu by'Imana. Ariko reka nkubwire, umugambi w'Imana ku buzima bwawe uhabanye n'imigambi y'abantu. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe uhabanye n'imigambi n'ibyifuzo by'abantu. Ibyo abantu bagukeneyeho, ibyo abantu bakwifuzaho n'iby'agahe gato. Buri muntu wese agukurikiranaho kubw'inyunga gufiteho. Ariko Imana twizeye nta nyunga igigira ku buzima bwawe, ahubwo icyo ikeneye ni ugusohoza icyo yavuze ku buzima bwawe. Rero Imana ikeneye gusohoza icyo Imana yakuvuzeho. Imana izarwanya ibyiza yakurwanya. Kubera iki? Irimo guharanira ijambo ryayo, irimo guharanira ubuzima bwayo, irimo guharanira icyaguteza imbere, irimo guharanira icyagufasha, irimo guharanira icyagushyigikira. Ijyahindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru hari icyo yiteguye gukora. Nyemera dusomere ijambo ry'Imana riri muri Yobu ibice bitanu, Yobu ibice bitanu murongo wa 12 ndetse n'uwa 13 n'uwa 14. Haravuga ngo yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo, kandi Imana itegera abanyabwenge mu buriganya bwabo, n'inama z'abicakura ikazubika. Bahura n'umwijima ari ku manywa, barindagira ku manywa y'ihangu nka nijoro. Imana ihimbazwe. Ijambo rirambwiye ngo yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo. Imana igufiteho umugambi ijya ibasha kwica imigambi y'incakura. Reka nkubwire nshuti yanjye, hari incakura zihishe mu buzima bwawe, hari incakura zihishe mu bitekerezo yawe, hari incakura zihishe muri business yawe, hari incakura zihishe mu byawe, hari incakura zihishe mu bushuti bwawe, hari incakura zihishe mu rugo rwawe, hari incakura zihishe mu rushako rwawe, hari incakura zihishe mu bana bawe, hari incakura zihishe mu byo ukora, hari incakura zihishe muri business yawe. Ndavuga hari incakura zihishe mu bintu ukora mu kazi kawe, hari incakura zibana nawe mu kazi kawe ukora ka buri munsi, muri ofisi urimo hari incakura zicayemo. Ariko Bibiliya yambwiye ngo
yica imigambi yicakura. Kubera ko imigambi yicakura ntago ari mizima ku buzima bwawe, ntago ari umugambi mwiza ku buzima bwawe. Imana ifite icyo yavuze ku buzima bwawe, Imana ifite icyo yakugambiriyeho, Imana ifite isezerano yagusezeranyije. Niyo mpamvu Imana iri maso ku buzima bwawe kugira ngo ibashe kwica imigambi yicakura iri ku buzima bwawe. Yesu nahimbazwe. Icakura zarahagurutse, icakura zarakurwanyije, ushika muri business ukazisangamo, ushika mu iduka ryawe ukazisangamo, mu rushako rwawe zarakwinjiriye, mu kazi kawe kabiri musa zarakwinjiriye, mu kazi ukora muri mu biro byawe zarakwinjiriye, mu buzima bwa buri munsi zarakwinjiriye, mu rugo rwawe ziragusura buri munsi. Ariko ijambo rirambwiye ngo Imana twizeye yica imigambi yicakura. Reka nkubwire shuti y'umusaraba, reka uyu mwaka Imana yica imigambi icakura ku buzima bwawe, kandi iburizemo amaboko yazo kugira ngo adasohoze imirimo yazo. Yesu nahimbazwe. Imana yica imigambi icakura ku buzima bwawe. Ndavugana nawe nkurikira, ndavugana nawe. Imana yica imigambi icakura ku buzima bwawe. Icakura zarahagurutse, icakura zirakugenderera, icakura zikwishushanyaho, icakura zikwibeshyaho, icakura ziragusekera. Murabana, muragendana, murasangira, muravugana, murasengana, muraririmbana, murasangira, murasohokana, muriyakira, muragendana mu modoka. Ariko nicakura kandi gufiteho umugambi utari mwiza. Kubera iki? Niyo mpamvu nakubwiye ngo imigambi y'Imana itandukanye n'imigambi y'abantu. Kubera iki? Kumana na bucakura bubayo, ariko mu bantu niho havuka icakura. Rero shuti y'umusaraba unkurikirana, ndera kubwira ngo Imana yica imigambi y'icakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo. Imana yica imigambi y'icakura. Duhuye n'icakura nyinshi muri ubu buzima, duhuye n'icakura nyinshi muri imibereho, duhuye n'icakura nyinshi muri ibi bitekerezo, duhuye n'icakura nyinshi muri uyu murimo, duhuye n'icakura nyinshi mu gusenga, duhuye n'icakura nyinshi mu misozi itandukanye, duhuye n'icakura nyinshi muri business, duhuye n'icakura nyinshi mu mirimo dukora. Ariko reka nkubwire, uyu mwaka tugiye kwinjiramo Imana niyica imigambi y'icakura. Ibi bihe tugiye kuturimo Imana niyikwicira umugambi w'icakura kugira ngo idasohoze imirimo yayo. Imana kugira ngo Imana isohoze umugambi wayo ku buzima bwawe, kugira ngo umugambi w'Imana uze, nuko hari imigambi y'icakura igomba kubanza gupfa. Reka Imana ikwicira umugambi y'icakura. Hari icakura zabaye ku buzima bwawe, zaragufashe, zirakuzinga, zikubuza kunezerwa mu rushako rwawe, zikubuza kunezerwa mu kazi warize, urasoza, waraminuje, ariko kugeza uyu munsi wano nta kazi. Kubera iki? Hari imigambi y'icakura yagufashe. Warakuze, ugejeje imyaka yo kubaka, ugejeje imyaka yo gushaka, ariko hari imigambi y'icakura igufashe. Reka nkubwire ngo Imana ikwicira imigambi y'icakura, kandi ibuza amaboko yazo kugira ngo adasohoze imigambi yazo. Shuti yanjye mwene data, hari imigambi y'icakura iri ku buzima bwawe. Satani yaguhagurukirije, Satani yaguhagurukirije imigambi itoroshye, Satani yaguhagurukirije imigambi yo kukurwanya, Satani yaguhagurukirije imigambi yo kubuza amahoro, Satani yakuhagurukirije imigambi yo kubuza iyerekwa ryawe gusohora. Ahora guteza utubazo, ahora guteza amarira, ahora guteza kwiganyira, ahora guteza kunanirwa, ahora guteza kuzunguruka, ahora guteza kwitekerezaho, gutinda witekerezaho. Hari imigambi y'icakura yafashe ubuzima bwawe, ariko Satani arangije arabihisha. Amaze kubihisha, akwihishamo. Ariko reka nkubwire inshuti yanjye, Imana ikwicira imigambi y'icakura. Umurongo wa 14 ngo kandi itegeka abanyabwenge mu buriganya bwabo, n'inama zabicakura ikazubika. Yesu nahimbazwe. Ntago icakura ziba mu batarizi, ntago icakura ziba mu baswa, ntago icakura ziba mu bakene, ntago icakura ziba mu batindi, ahubwo no mu banyabwenge. Kandi Imana itegeka abanyabwenge mu buriganya bwabo,
muri ubwo buriganya abanyabwenge bafite muri ubwo bwenge bw'abanyabwenge bafite ariko burimo buriganya barakuriganya bakakubeshya beshya ahubwo ngo turaguhakaze turakugeza gute biragenda bigasoza bidatunganye kubera iki imigambi yicakura iri ku buzima bwawe imigambi yicakura baguhagurukirijemo imigambi yicakura bahagurukije bagushakishirizamo imana yica kandi imana itegeka abanyabwenge mu buriganya bwawe n'inama zabicakura ikazubika reka nkubwire inshuti yanjye mwene data muvandimwe reka imana ikwicira icakura reka imana yica imirimo yicakura ku buzima bwawe kubera iki imirimo yicakura ntago ari myiza imirimo yicakura ntago ari myiza imirimo yicakura ayikwifuriza ibyiza imirimo yicakura ikubuza iterambere imirimo yicakura ikubuza ihora igushyeshyenga igushyeshyenga ikubuzabuza igushukashuka ikubwira ngo ihangane uzabigenza utya ariko wijya gusenga igihe wasengeye ese nagusubizwa ese igihe utiyima imana itaragushubije nuko imana yari abantu ibintu nk'ibyo ngibyo imigambi uburiganya bw'incakura ariko bibira tubwiye ngo ni inama zabicakura imana igizubika reka imana yubike imigambi y'incakura ku buzima bwawe imana yubike imigambi y'incakura ku buzima bwawe imana yubike imigambi y'incakura ku buzima bwawe imana yubike imigambi y'incakura ku rugo rwawe imana yubike imigambi y'incakura mu matungo yawe imana yubike imigambi y'incakura kuri konte yawe imana yubike imigambi y'incakura mu kazi kawe imana yubike imigambi y'incakura mu byukora imana yubike imigambi y'incakura shuti yanjye mwene data deka imana yubike imigambi y'incakura murongo wa 14 bahura n'umwijima ari ku manywa barindagira ku manywa y'ihangu na ninjo imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe shuti yanjye mwene data imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe kubera iki bahura n'umwijima ari ku manywa y'ihangu iyo ni imirimo y'incakura kubera iki kuko hari ikimana avuze ku buzima bwawe hari umugambi w'imana reka nkubwire imigambi y'abantu igiyoba inzira z'abantu zijya zibasha kuyoba ariko umugambi imana ku buzima bwawe ntago uyoba jambo rinangara bahura n'umwijima ku manywa y'ihangu barindagira ku manywa nk'ahari ninjoro bakarindagira bakagenda bakabakaba ari ninjo ari ku manywa y'ihangu izuba riva abantu bose bareba ariko kubera iki kuko imana yubika imigambi y'incakura ku buzima bwa imana yubika imigambi y'incakura reka imana ibubike mu izina rya Yesu reka imana yubike ibyo ngibyo byari byarakurwanyije ibyo byari byaraguhize ibyo byari byaragushatse ibyo byari byarakubujije amahoro ibyo byari byarakuzengurutse ibyo byari byaragufashe ibyo ngibyo reka imana ibyubike mu izina rya Yesu ijambo ry'imana rirambwira ngo izabyubika izongera ibyubika nabyo nibizongera kubura umuntu kugeza ubwo nyirabyo bifite ubushobozi azaza akabihabwa reka nkubwire imana ibyubike reka imana yubike ayo marira reka iyo imana yubike uwo munezero wabuze mu buzima bwawe reka imana yubike ako gahinda reka imana yubike ubwo butindi n'ubukene reka imana yubike ubwo bushomeri reka imana yubike ubwo bugumba reka imana yubike ubwo kuguko kugumirwa reka imana yubike shuti yanjye reka imana igira ibyo yubika tekereza hari ibyo imana ikeneye kubika ku buzima bwawe urarurira ufite agahinda karena gusandaza umutima amaso yarahindutse kubera agahinda ibintu byaracitse byarayoberanye ariko reka nkubwire imana yubike mu izina rya Yesu imana yubike iyo migambi imana yubike ibyo satani migambi satani yaragufiteho imana yubike imigambi abarozi bakugizeho imana yubike imigambi abazi bawe bagushyizeho imana nibyubike mu izina rya Yesu Yesu nahimba ndimo gusoza ndakubwira ngo imana reka yubike ibyari byarakurwanyije
Imana reka yubike ibyari byaraguhaguruki ibyararaga bigusogota ibyakubuzaga gusinzira ibyakubuzaga ibitotsi ibyakubuzaga umunezero ibyakubuzaga kwishima ibyakubuzaga celebratinga nk'abana ibyakubuzaga kubaho mu byishimo ibyakubuzaga umunezero reka Imana ibyubike mu izina rya Yesu. Yesu nahimbazwe. Kubera iki? Bahura n'umwijima iyo yamaze kubyubika inzira zabo yamaze kuzubika umugambi wabo yamaze kubika batangira guhura n'umwijima batangira kwinagira ni kumanywa nk'ahari ninjoro batangira guhura n'umwijima kumanywa yihangu nk'ahari ninjoro Imana yabyubitse reka Imana yubika ibyo ngibyo nawe reba ibyo ngibyo bikuzengurutse reba ibyo ngibyo bigufite yebe ibyo ngibyo bizengurutse ubuzima bwawe reba ibyo ngibyo yatumye udatungana ngo umere nk'abandi reba ibyo ngibyo Imana ibyubike mu izina rya Yesu. Nyemerera dusenge. Imana yubike ibyo. Hagarara mu kwizera uvuge ngo ndizera hari ibintu Imana igomba kubika hari ibyo Imana igomba kubika ndakubwiza ukuri kose Imana yubike ibyo ngibyo Imana yubike kugahinda Imana yubike iryo shyari Imana yubike ayo marira Imana yubike ubwo bushomeri Imana yubike icyo gihombo urakora bikanga Imana ibyubike uradepoza n'ibikundi Imana ibyubike mu izina rya Yesu. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Data mu izina rya Yesu Imana yera kandi Imana ikomeye Mana y'imbaraga n'ubutware ndabizi ko umugambi wawe ari munini ku buzima bwacu ibintu bijya biyoba imigambi y'abantu irayoba inzira zikayoba imodoka mu muhanda zirayoba indege mu kirere zirayoba mwami buri kintu cyose cya kiyoba ari ku mugambi wawe nago uje uyoba ku muntu wawe kandi umugambi w'umuntu wo wamugambiriyeho nago uje ureka runaka ngo uyo buje kuri runaka ahubwo umugambi wawe ni umugambi urakomeye mu izina rya Yesu. Mwami Imana yacu reka imbaraga yawe n'ubuntu bwawe reka gukora kwawe gutangaje reka imbaraga zawe n'ubutware bwawe bibe ku buzima bwa buri muntu. Mana dufashe wubike imigambi y'incakura hari incakura zahagurutse zatwihishemo ariko reka wice imigambi y'incakura reka utugirire neza reka utunezeze reka udufashe kandi dukomeze utwagure udutsindishirize. Urakoze mwami humugisha buri muntu wese nsengeye buri bantu bose bakurikirana dia wacu media tv bahumugisha ubagirire neza ubagure kandi wagwize ubahe imbaraga no bushobozi no gutsinda kandi ubategurire ibihe byiza mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahumugisha. Shalom shalom shalom.